No, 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 no. Hello friends, mbanje kubasuhuza by'umwihariko. Ese mwaramutse mute cyangwa se mwiriwe mute? Yes, uno munsi mbazaniye byenda gusetsa cyangwa se urwenya. Yes, musaba niba uri mushya kanda subscribe, like, share ndetse na comment, video zanjye zijye zikugeraho igihe. Ntabicishije amatsiko, reka twitangirire byenda gusetsa yacu. Umunsi umwe babajije ikiremba bati: "Kuki wanze kurongora?" Ikiremba kirabasubiza kiti: "Nanze kurongora nyoko akiriho." Semikizi yatonganye n'umugore we, umugore amuzimba mu magambo. Bigeze aho Semikizi abwira umugore we ati: "Zibaho wa kagore we k'amabere y'impenebere." Umugore nawe uti: "Urinda wanyita impenebere ko wanzanye ngo unyende cyangwa se undongore, waranzanye ngo unyonke?" Semikizi nawe ati: "Zana icyo gisebe ngitsete cyangwa se nshyiremo." Undi nawe uti: "Nseseka naraswewe imutara na Mutembe, iyo amabya avuga nk'amasuka asenyagura urusenyi." Semuhanuka yagambiriye gusambanya Nyirarunyonga, abura aho yamuturuka, yanamutumaho undi akamusubiza mwiyama amubwira ibitutsi bitagira uko bingana. Bukeye Semuhanuka ahimba umugambi wo kumwoneshereza. Nuko azana inka ze aziturira mu buro bwa Nyirarunyonga, maze we aragenda yigaramira mu buro bwa Nyirarunyonga rwagati. Maze abeyura uruhu arukubira ku nda, maze rwamo cyangwa se igitsina cye akirebesha ijuru. Nuko abantu baza kubwira Nyirarunyonga bati: "Inka zakuyogoreje umurima." Nawe azana abakazana be n'abuzukuru be, inka bazuhira ibibando bazikura mu murima. Nyirarunyonga sinzi uko yaje kurabukwa hose Muhanuka yigaramiye igitsina akirebesheje ejuru, afata ku munwa aramwenyura. Nyirarunyonga amaze kumwenyura aravuga uti: "Umva ko bambeshyera ngo nkunda imboro, n'iyi nitoreye." Amaze kubona ukuntu ihagaze yahise abeyura ikanka, ubundi aragenda arayisoka, iyagapfe yagapfe sinakubwira. Abuzukuru be n'abakazana be babonye ko yashishikaye, baza baje kureba icyahugiyeho. Basanze Nyirarunyonga yicaye hejuru ya Semuhanuka, bagize ngo reka tuze tugufashe iyo mbwa y'umushumba yakoneshereje. Undi ati: "Nimundeke mwinigire." Arongera uti: "Nimugende ndamwifasha." Nabo babyumva vuba barigendera, ariko haza gusigara akuzukuru ke gatoya, karaza karahengeza kati: "E!" Gahita kamubaza ati: "Sibyo, ni ibiki bishongonoka, ni ibiki nyogokuru?" Undi ahita amubeshya ngo ni ibyuya by'abakiranyi. Nuko barataha. Bukeye umwami avuye ku muhigo, imvura ishotse, yugama kwa Nyirarunyonga. Nyirarunyonga akaba yari atetse isogi, isogi iza guhumurira umwami. Nibwo kumusaba isogi ngo yihumurize, undi arayimwima. Umwami arenze aho aritahira, ariko ataha aritahanye. Bukeye umwami aza gutumiza Nyirarunyonga, aza kumwiriza ku izuba. Undi aza kugira inyota, yatse amazi bamwuhira isakare. Nibwo rero Nyirarunyonga agize ati: "Ayuu!" Ati: "Yemwe bakobwa," ati: "burya iminsi ntihwana." Uti: "Ejo niriwe ku mukimbagiro w'imboro," uti: "none niriwe ku ngoyi y'umuruho."